Gusa ndumiwe pe, buriya se Eri ninde waguhaye uburenganzira bwo kwicara mu ntebe yanjye? Uzi ko utacyubaha. Ariko tica, kwicara aha ngaha ntabikaze. Ubundi se njye nashakaga kumenya impamvu abatica bose baba bigize aba danger, niyo mpamvu naje kwicara mu ntebe yawe. Ariko se sha, ninde wakubeshye ko kwicara aho ngaho ariyo mpamvu umenya abatica ngo bateye bate? Kumenya abatica bisaba kububaha no kubumvira, aho kuza wicaza mu ntebe zabo se bimaze iki? Yaba ntacyo bimaze nawe ntabwo uba uharwanira. Kubera iki se waje ukamagarara imbere ntujye kwicara mu mwanya wanjye? Reka sha, uzabuze, njye ntago najya kwicara muri turiya twanya twanyu duciriritse. Kandi usibye no kujya kuhicara, njyewe ntabwo ndwanira n'abana igikoma, niyo mpamvu nabanje kukureka ngo nkubaze impamvu waje kwicara aho ngaho. Niba noneho utarwanira n'abana igikoma se, kuki waje kumagarara hejuru, wandetse nkishimisha nyine, ukajya wowe mu mwanya nanjye nari bwicaremo? Umva, nakubwiye ko bidashoboka kandi ntabwo nyishaka guteranya amagambo nawe. Naje nkoroheye, ariko ndi kubona ushaka kubigira birebire. Urahaguruka aho ngaho cyangwa ntabwo uri buhaguruke? Nonese tica, ko ndi kumva uhindurije, buriya bitewe n'iki? Nagiraga ngo bya bintu nta kibazo kibirimo kuba nicaye aha ngaha, none ndi kumva hari ikibazo aha. Gusa ndumiwe pe, ntabwo nari nzi ko ibyo bintu bibaho. Basha mbare kabiri, wagiye mu mwanya wawe cyangwa se nitabaza izindi mbaraga. Niba kuvuga mu magambo byananiranye, nakutabaza izindi mbaraga. Buriya nagukubita ku buryo nawe uribaza niba ari njyewe cyangwa atari njyewe. Shenzi gusa. I don't want peace. I want problems always. Gusa njye ndumiwe muri aka kanya. Nibyo koko babivuze ukuri ngo akebo kajya iwa mugarura.